ザボリンシャー愛マナウトウェウゴフィコギウィヘドハガゼモドルミジマウラウディツェニトワシャクレワネズヨトガナドレトワハグルツェトマランニリビジュルNyamara siko bichiri Yesu wamwete twagiraga hirya misi tukimena ibi bihe ko biwutumazemo wamwete twagiragaIrya misi tukimenyana nawe Yesu Ibi bihe ko biwutumazemo Uturengere Yesu Uko wasezeranye Utwibutse urukundo N'umuhate byambere urakeneyeAmagarwa nawe Jashaka Nawamete Jaturangaga Nukuri Tukwara nyazwe Uzuze Iwi tuzuye YesuUwake ibya senyutse muri twe Imitima yacu ikanguke Nuzuje gutwara wawe Yesu Uzasange twiteguye Imitima yacu ikangukeJegut kwana wawe Yesu Uza sange Kite kuye Nambi wawa Uture Yesu Uko wasi Kibu turukundo Kibu turukundo Numu hateI'm a man. I'm a man. I'm a man.
imana isumba byose ishobora byose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turi imbere yawe urakoze kuba utugejeje muri uyu mwanya w'ijambo ryawe tukatugusaba kugira ngo udufashe ntabari twebwe ahubwo byose bigirirwe kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro ijambo ryawe rirakomeye ni rigari ntawarivuga atabiheshejwe nawe niyo mpamvu ngusabye kugira ngo mwami mwiza wowe uzunyuremo kugira ngo ubwire ubwoko bwawe icyo ushaka kubugezaho kandi imbaraga zawe nyinshi mana nziza zerekeza ijambo ryawe kandi unyuzuze ubwenge bwawe mwami kugira ngo haba ari iby'ubwenge bwacu cyangwa se bwa muntu ahubwo mwami mwiza habeho ishurirwa rikomeye kandi utugirire neza kugira ngo kuva dutangiye kugeza ku musozo mwami mwiza ukomeze kubana natwe kandi ukomeze kutugirira neza ibyo ubona byose bikwiye ubikore kandi ubuntu bwawe ukomeze kudutwikira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen. Ijambo ry'Imana rero tugiye kuganira kuri uyu munsi rikaba rifite umutwe uvuga ngo itorero mu butayu. Ni ukuvuga ngo tugiye kuvuga iby'itorero mu butayu aho tugiye gusoma mu gitabo cyo kubara ibice 21 turasoma ku murongo wa 4 ariko turasoma agace gatoya cyane kaho kuri B 21 kubara ku murongo wa 4 agace ka B kavuga ngo imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo ndagira ngo nongere nsubiremo aya magambo aravuze ngo imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo nk'uko rero mbabwiye tukaba tugiye kuvuga iby'itorero mu butayu. Iyo bavuze ijambo itorero ni ijambo undi riva mu Kigereki Ecclesia harimo amagambo abiri y'ingenzi harimo kaleo ijambo rivuga guhamagara hakabaho na ek akaba ari ijambo ryo gutandukanya no kuvuga ngo ubundi itorero ni abantu bahamagawe bavanwa mu bandi batandukanywa n'abandi kugira ngo mu by'ukuri babe ubwoko buhesha Imana icyubahiro cyangwa se ubwoko Imana yishimira. Ugiye kureba mu gitabo cy'itangiriro usangaho Imana yashatse gusoza umugambi wayo irema hari nk'itorero ryo niko umuntu yavuga ubwo yahamagaraga Aburahamu akavanwa muri Uri y'Abakarudaya Imana yamubwiye ngo va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so maze ugende ujye mu gihugu nzakwereka kandi nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha bakwivuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe ni mu miryango yose yo mu isi izaherwamo umugisha. Urumva Aburahamu arahamagawe kugira ngo ahindurwe ubwoko bwihariye avanwe muri bwa bwoko bw'iwabo none hagirwa ubwoko bwihariye bisobanura ngo itorero ry'Imana ni ubwoko bw'Imana bwashyizweho n'Imana mu buryo bw'Imana atari bwa bundi bwavutse mu buryo bwa muntu ahubwo noneho mu buryo noneho Imana yashatse kwiremera ubwoko bwayo bwo kwihesha icyubahiro. Uyu munsi rero tuvuga iby'itorero mu butayu mwumve itorero nk'abantu b'Imana bahamagawe n'Imana mwumve itorero nk'abantu bagendana n'Imana mwumve itorero nk'abantu batoranijwe noneho n'Imana noneho kandi nanone mwumve iryo jambo ryo mu butayu. Ubundi mu butayu ni ahantu hakakaye ni ahantu hataboneka amazi mu buryo bworoshye ndetse no kuhabona ibimera ntago biba byoroshye kuko kenshi usanga hari umukungugu mwinshi kandi hakabaho n'izuba ryinshi imvura kenshi ugasanga yaho ntifashije niguye ese ugasanga mu by'ukuri naho yakanagwa ni imvura itagira n'ikintu ihindura kuko haba hakakaye rwose. Imibereho rero y'abantu bahatuye mu by'ukuri ibigoye kuko ibintu byose babibona bibagoye nkaho mu by'ukuri niyo description twatanga gatoya y'ubutayu cyangwa se mu butayu. Noneho rero itorero mu butayu birashushanya imibereho y'itorero mu bihe biruhije cyane cyane wenda n'ubu ngubu turi muri bya bihe Pawulo yanditse ngo ni ibihe birushya yarabisobanuye neza mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteo nyine abisobanura neza ibihe bya nyuma iminsi y'imperuka ibihe birushya
ubyukuri n'uko nabyo twabigeranya nyine ko itorero ririmo rigenda rica mu butayu abisiraheli bari mu butayu ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa bagenda bajya mu gihugu cy'isezerano baciye mu butayu bagiye baca mu butayu ariko uzasanga muri ubwo butayu bwarabagoye kubutambukamo kubunyuramo byababereye urugendo ruruhije kandi mwibuke ko urugendo rwabo rwashushanyaga urw'itorero ry'iminsi ya none naryo ryavuye mu Egiputa ariko Egiputa noneho y'ibyaha kandi noneho iryo torero rikaba rijya I Kanani ariko noneho atari Kanani yo mu isi ahubwo noneho ni Kanani yo mu ijuru ko noneho n'urugendo rukorwa mu buryo bw'umwuka ngo rero igihe ritaragera mu ijuru ririmo riraca mu butayu ari yosi ari ibibazo by'iminsi ya none intambara z'iminsi ya none itorero rigenda ricamo ubuzima bugoye iri torero ry'abisiraheli cyangwa se abisiraheli mu butayu bagiye barangwa n'ibintu byinshi ariko cyane cyane ndababwiramo bibiri kuri uyu munsi ibyo bibiri byabaranze kurusha ibindi bagiye barangwa no kwitotomba bagiye bitotomba kenshi bakitotomba kenshi bakitotomba kenshi uzasanga ubuzima bwabo mu butayu bagendaga bajyaga bakunda kugenda bijujuta bitotomba rimwe bakitotombera Mose ubundi bakitotombera Imana umunsi rimwe bakitotombera Imana na Mose usanga ibihe byose bajujura bafite ibintu bibagoye bananiwe kwihanganira cyangwa se bananiwe kwakira bagiye barangwa no kwitotomba gukomeye nkuko n'abakristo ba none benshi na none usanga bagenda bitotomba bitotombera Imana ngo ntiyakoze ibi bitotombera Imana ngo ntiyabashubije bitotombera Imana ngo ntiyabatabaye bitotombera Imana ngo kuki byagenze gutya usanga kenshi na kenshi n'undi n'itorero ry'iminsi ya none naryo rijya rirangwa no kwitotomba usanga kugira ngo uzabone umuntu unyuzwe muri iki gihe ntabwo ari ikintu cyoroshye ikindi kintu cya kabiri cyabaranze nacyo nabwiye ko turavuga bibiri gusa bagiye barangwa no kugoma bagendaga bagomera Imana bakagomera Mose Imana yabwira ngo bace aha ngaha ugasanga byabagoye Mose yabwira bati mugire gutya ugasanga banze kumwumva ndetse no kumwumvira ariko buryo bangaga kumvira Mose si Mose babaga banze kumvira mu by'ukuri ahubwo babaga banze kumvira Imana kuko Mose yakoraga ibyo ahawe ategetswe n'Imana iryo rero iryo torero ryagiye rirangwa cyane no kwitotomba rikarangwa no kugoma nk'uko n'abantu ba none usanga nabo iyo bagomye kugoma kw'iki gihe ni ukugoma nyine ko kujya mu byaha usanga abantu batabanyika bakajya mu byaha bakajya gusinda bakajya gusambana bakajya kwiba bakajya kugira gukora ibintu byangwa n'amaso y'Uwiteka uko nako ni ukugoma n'abagiye barangwa no kwitotomba ndetse no kugoma Imana itugirire neza ubundi rero isezerano rya Aburahamu ryari ukuzagenda akazagera akahabwa igihugu cyiza kizahabwa urubyaro rwe kandi uko niko byanagenze ariko ntago iby'iryo sezerano tuza kurigarukaho cyane ariko mwibuke ko n'icyo gihugu yaragiye akakibona Imana ikakimwereka ariko ikindi gihe uzasanga aba Abisiraheli ubwoko bwa Isiraheli uvuye kuri Aburahamu ukagenda ukagera kuri Isaka ukagera kuri Yakobo ariwe Isiraheli uzasanga ko igihe cya Isiraheli cyangwa se igihe cya Yakobo ubwoko bwajyanywe mu Egiputa bwajyanywe mu Egiputa kubera ko Aburahamu igihe kimwe yigeze gusinzira ku gitambo ibyo nabyo ni ibindi ntabwo tubivuga uyu munsi wa none igihe rero bari mu Egiputa barababaye cyane barahangayitse cyane kuko igihe cyarageze hamaze kwima ngo undi mwami utarigeze kumenya Yosefu Yosefu wari waragiriye umugisha mu Egiputa nyuma yo kuhafungirwa no kuhakubitirwa no kuhahura n'ibihe bibi ariko noneho hakaza kuba inzira yo kugira ngo Egiputa ibone umugisha ndetse kugeza aho yazanishije Abisiraheli mu Egiputa bakaza bakabaho neza I Gosheni ariko noneho ubwo Yosefu yamaraga gupfa hamaze no kwima umwami utarigeze kumenya Yosefu Abisiraheli babaye mu buretwa bukomeye cyane barakubitwaga bajyaga bibagoye babumbaga amatafari ya buri munsi bubakaga za piramide bagakoreshwa imirimo irenze n'ubushobozi bari bafite bagakoreshwa uburetwa bakababazwa cyane kugeza ubwo noneho Bibiliya ivuga ko bageze aho bataka barataka
ngimana noneho iza kubumva imana tugire neza urumva iyo ngiyo mwe Egiputa barahababariye cyane kugeza ubwo imana yaje guhamagara Mose rero ibanze kumwereka mu gihuru gishya ariko ngo ntigikongoke itangira kuvugana nawe ubwo yavuganaga nawe rero yaramubwiye ngo nukuri mbonye kubabara kubwoko bwanjye buri mu Egiputa kandi numvishe gutaka batakishwa n'abakoresha uburetwa kuko nzi imibabaro yabo irongera amubwiye ngo kandi manuwe no kubakiza mbakure mu maboko y'abanyegiputa mbakure muri icyo gihugu mbajyane mu gihugu cyiza kigali cy'amata n'ubuki hasi akavuga n'abari bagituyemo mane tugire neza nawe ushobora kuba uri muri Egiputa nawe uri mu buretwa umeze nawe uburetwa bukumereye nabi uhangayitse ubabaye ariko uyu munsi nagira nawe nkubwire ngo utake utakira imana nanjye ndagira nkubwire ngo ingingo imana tabazi yo mwijuru ari uko yibutse ababisiraheli nawe yakwibuke kugira neza uko yabwiye Mose ngo nukuri numbonye kwabara kubwoko bwanjye nuwa ngo yari itegereje arebe ibona kwabara kandi numvishe gutaka bataka batakishwa n'abakoresha uburetwa nuko ngo baratatse gutaka kwabo kurazamuka kugenda kugera ku mana ngo kuko kandi nzima baro yabo hari ingi abantu babara bakagira ngo imana ntizima baro yabo ariko hano ijambo riravuze ngo kuko nzimi babaro yabo niko imana yabwiye Mose ngo kandi ndamanutse Mose we nje kugira ngo mbatabare mbakure mu gihugu kibi kibakoresha uburetwa mbakure mu mibabaro barimo mbakure mu gahinda barimo mbakure mu marira barimo nawe nutaka gatakira imana nawe imana irakumva igusubize imana yibuka abisiraheli muri ubwo buryo nyuma y'igihe kirekire cyane bababazwa bari mu buretwa imana yakoze ibitangaza ibyinshi mu Egiputa kugira ngo farawo umwami azabashe kurekura abisiraheli nuko noneho igihe kiragera ibyabayeho nibirebire cyane ariko igihe cyarageze barahaguruka bava mu Egiputa baragenda kugeza ubwo baje kugera ku nyanja itukura kandi ku nyanja itukura naho bahaboneye imana mu buryo butangaje uko bageze ku nyanja itukura Mose yamaze kurekura ingabo ze n'amafarashi ngo bakurikira abisiraheli bajye kubagarura bagenda bageze ku nyanja itukura basanga inyanja n'ingari ntibari bubashe kuyambuka bareba hakurya bareba hakuna bakabona birakomeye cyane kugira ngo bazabashe kuhivana kuko hari ibisozi bihanamye ariko ku nyanja itukura baje kuhabonera ibitangaza bikomeye ariko uyu munsi ndashaka kukubwira ibitangaza bine baboneye ku nyanja itukura uko urumva bari batangiye gutaka babonye abanyegiputa babatuza baturutse inyuma kandi bareba n'imbere bakabona inyanja baratatse cyane bakavuga bati Mose niki cyatumye utugirira utyo koko kudukura mu Egiputa bamwe batangira kumubwira bati sibyo twakubwiraga mu Egiputa tuti ahubwo tureke dukorere abanyegiputa kugira ngo tujye gupfira mu butayu waturetse none dore utugiriye nabi Mose icyo gihe nibwo yabwiye ati umwana mwitinya nimuhagarare gusa murebe agakiza Uwiteka ariwe bazanira kuri uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye nta nubwo muzongera nuko babona ukundi nubwo mwabanye igihe kirekire cyane bababaza imyaka 400 ariko noneho uyu munsi wa none ntago muzongera kubabona ukundi uyu munsi ni finali n'uwo munsi wa nyuma Mose arabwira ati rero nimwicecekere Imana irubarwanirire mwebwe murebe gusa yari amagambo akomeye byari bagoye no kugira ngo bayizere kandi yari amagambo y'ubuhanuzi Mose uzamubona ko hasi ko yaje gutaka ubwo amaze kuvuga ayo magambo Imana itahise ibikora ariko ngo yaje gutaka kugeza ubwo Imana yamubwiye ngo ariko Mose we niki gituma untakira ari abantu bataka cyane cyangwa se abantu bibwira ko hari Imana itabumva cyangwa itari bukore kuko babona ko yatinze gukora gatoya ni nacyo kigiye gituma abantu banitotomba cyane iyo babonye bari mu butayu bakabona Imana itinze gatoya gukora kuko Imana igikorera igihe cyayo ku isaha yayo Mose yamaze guhanura amagambo akomeye y'ubutabazi Imana y'ubatabare ariko kandi arangije aranataka arongera arataka ariye arataka ati Mana rwose nkojeje isoni Mana rwose ubungubu koko Mana
arataka cyane kandi yaramaze guhanura amagambo y'ubutabazi ariko Imana yavuga ngo ariko Mose niki gitumye unakira uzi kugira ngo utake kandi ufite isezerano uzi kugira ngo urire kandi urirane amasezerano uzi kugira ngo uboroge kandi Imana yarakubwiye ko izakugirira neza uyu munsi ndashaka kukugira ngo nubwo uri mu butayu ariko ufite isezerano witaka wirira ahubwo tuza wicecekera urebe agakiza uwiteka Imana agiye kukuzanira kuko mu gihe cyihuse Imana izasoza isezerano kandi naho byatinda muri haba kuki baravuga ngo ubitegereze kuko kuza ko bizaza Imana ibwira Mose ngo Mose we niki gitumye unakira we bwira Abisirayeli bakomeze bagende Imana yabaye ngo bwira Abisirayeli bakomeze bagende kandi irebe imbere inyanja ariko nubwo ari inyanja akomeza urugendo nubwo ubona nta nzira ihari humura Imana ijambo ryayo gusa rijya rishyiraho inzira kuko igirema n'ibitariho bikabaho Imunsi ndakubwira iby'itorero mu butayu Imana ikugire neza ibitangaza rero bine bahise bahabonera ni ibi ngibi ngo malayika w'Imana wajya yajyaga imbere y'ingabo za Isiraheli cyangwa imbere y'Abisiraheli ngo yarahavuye noneho ngo ajya inyuma yabo icyo ni igitangaza cya mbere babonye ubundi muzi ko ari inkingi y'igicu yajyaga ibagenda imbere ikabagenda ngo byageza nijoro ngo igahinduka umuriro kugira ngo ibamurikire noneho ahangaha rero igitangaza cya mbere cyabayeho ngo noneho ngo malayika w'Imana wabajyaga imbere ngo yaravuye ngo aragenda ajya inyuma yabo noneho iyi nkingi y'igicu bavuye imbere ihagarara inyuma yabo maze ngo ijya hagati y'ingabo z'abanyegiputa n'iz'abisiraheli noneho bariya ngo ikababera igicu n'umwijima za ngabo z'abanyegiputa ngo ariko abandi ngo ikababera umucyo ngo ijoro ryose bigenda gutyo ngo ntibabasha kubegera icyo ni igitangaza cya mbere babonye gikomeye cyane ku nyanja itukura kugira ngo inkingi y'igicu bamwe igende ibabere igicu n'umwijima hanyuma noneho kandi sigari bamurikire icyo ni igitangaza cya mbere babonye igitangaza cya kabiri babonye ngo noneho nuko Imana yabwiye Mose ngo rambura ukuboko hejuru y'inyanja afite ya nkoni ngo noneho ngo akibikora ngo Uwiteka uhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose ngo usubize inyuma amazi y'inyanja ngo yigabanyamo kabiri maze hagati yaho hahinduka ubutaka bwumutse ngo Abisirayeli ngo bagenda bambuka bagenda baririmba ngo baca ubutaka rwose mu mazi neza ngo bahaca neza rwose ariko ubutaka nuko ngo hamwe habaye inyiki bumutse ahandi iburyo bagenda bambuka bagenda baririmba banezerwa urumva icyo ni igitangaza cya kabiri babonye ukuntu babonye amazi yigabanyamo gatatu ntabwo yigabanyijemo kabiri baratambuka baragenda hanyuma igitangaza cya gatatu babonye rero kuko ngo abanyegiputa babonye nabo bigenze gutyo nabo binjiye muri ya mazi cyangwa se ahantu hahoze hari amazi ariko noneho hacitse inzira ariko biriya bivuga ngo icyo ni ikintu cya gatatu Imana yabakoreye ngo mu gicuku cya nyuma niko bibiri bivuga ngo Uwiteka yitamuruye mu nkingi y'umuriro n'igicu ngo yitegereze ingabo z'abanyegiputa ngo noneho ngo barangije bacikamo igiko ruba mu gicuku cya nyuma ahandi nyine mu gicuku cya nyuma nawe urawumva mu gicuku cya nyuma biba binakomeye cyane urumva bagendaga banabegera abona noneho byakomeye ariko ngo mu gicuku cya nyuma niko biri bivuga ngo Uwiteka yitamuriye mu nkingi y'umuriro n'igicu ngo yitegereze ingabo z'abanyegiputa ngo bacikame igikuba ngo noneho ngo arangije ngo akura inziga ku magare yabo ngo bituma noneho bakurikira ngo bibagoye cyane bakurikira Abisiraheli urumva igitangaza cya gatatu Imana bakore ngo yarabitegereje gusa ngo barangize bacikamo igikuba ngo iragenda ngo ibata amagare yabo ngo inziga ngo iragenda izikuramo ngo kura inziga ku magare yabo ngo noneho ngo abanyegiputa ngo bari ngo barataka bati duhunge ya mana y'Abisiraheli rega iratumara noneho kwirimo iraturwanya cyane irarengera Abisiraheli icyo ni ikintu cya gatatu igitangaza cya gatatu cyabayeho ngo noneho ngo batangira kubakurikira rero bibagoye igitangaza cya kane baboneye hano ku nyanja igitangaza cya kane babonye nuko noneho ngo bamaze kwambuka bageze hakurya ngo Mose yarongeye arambura ukuboko hejuru y'inyanja
ngomaze none ngo yamazi ko yakabisirele baramaze kwambuka abanyigiputa bakirimo ndani ngo none ngo amazi araza bose arongera ratera narabarengera abanyigiputa bashira gutyo maze rya jambo Mose yari yahanuye yari yavuze ngo uyu munsi mwihagararire mureba agakiza uwiteka Imana ari bubazanire kuko abanyegiputa mwabonye ntabwo muzongera kubabona ukundi. Nguko uko iri jambo ryasohoye kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Nguko uko ryasohoye ntibongeye kubabona ukundi niko yari yahanuye. Imana yacu tugirire neza. Imana ibagirira neza muri ubwo buryo. Kuko Imana ntabwo yagucisha mu butayu gutyo gusa itarabanza kukwiyereka ngo ubone gukomera kwayo ubone ibitangaza byayo. Ndagira ngo ubwire ngo n'uguca mu butayu ariko hari ibitangaza by'Imana wabonye. Hari ibihamya ushobora guhamya Imana, hari icyo ushobora kukubwira abandi wabonye. Bigatuma noneho wizera Imana. Imana yacu tugirire neza. Abisiraheli barabyinnye cyane biratinda, barabyina cyane biratinda. Bazana amashakwe, bazana ibintu byose, baravuza bati ndaririmbira Uwiteka kuko yanesheje bitangaje farashi n'uwihetse abiroshye mu nyanja. Uwiteka n'imbaraga zanjye, Uwiteka n'indirimbo yanjye, ampindukiye agakiza. N'andi magambo menshi bari babyina hakurya bakoze igitaramo ngo bayoboye na Miriyamu, bariho babyina cyane byakomeye byacitse, barimo bashima Imana bahimbaza Imana. Ariko ngo batangiye bakomeje urugendo ngo bigiye imbere ngo bagere ahantu hitwa Mara. Ngo Mara bagezeyo ngo banyoye ku mazi yaho ngo bumva arasharira ngo batangira kwitotomba. Kwa kwitotomba nabwiye kubakura atangiye ngo batangira kwitotomba bati Mose, Mose ni ibiki ubu ngubu turangukira? Abona batangira kumwitotombera cyane ngo Mose atakiye Imana. Imana yamubwiraga nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe ugakora ibitandukanye, ibintu bitunganye mu maso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyayo ibyo yagutegetse byose, rwose nta kibazo uzagira. Ngo Imana ngo irangije ngo imwereka ishami ry'igiti ngo aragitema arangije ajugunya mu mazi, ngo ajugunya muri ya mazi, amazi kandi atangira kuryohera. Aha ngaha umuntu yakwibaza ko aya amazi yari ashaririye bwa busharire bwagiye hehe, cyangwa se bwa buryohere bwaturutse hehe? Imana itugire neza. Bwa busharire burya bwagiye mu giti, uburyohere nabwo kandi bwavuye mu giti, kuko byari bifite ikindi kintu bishushanya hirya. Imana itugire neza. Ngo barakomeza kandi bakomeza urugendo, ngo baragenda bigiye imbere ngo bagere ahantu hitwa Refidim. Noneho ngo aho bahageze babuze amazi, babuze amazi, barataka barongera baritotomba kandi batangira gutonganya Mose. Mose na batari yavuga ariko se murantunganyiriza iki? Kuki mugerageza Uwiteka muragira ngo bagirene? Ariko arangije ngo Imana yaje kumwereka igitare aragikubita kiva mu amazi. Nubwo naho hari ibindi byahabaye, ariko noneho amazi ava mu gitare batangira kunywa. Imana itugirire neza. Babona amazi mu gitare, Imana yagiye ibiyereka mu buryo butangaje. Bageze mu butayu bwa Sini, ahongaho babura ibyo kurya, barataka nanone bati Mose twiberaga ku mudogoto iriya, twirira amadegede, twibera ku nyama, ibintu byose none se ubungubu urabona ko tubaho gute? Abantu bajya bahura n'ibibazo bagahita bibuka ibyo mu Egiputa, bagatangira kwibuka imitogoto, bagatangira kwibuka bati turi mu Egiputa, bagatangira kuvuga ngo ntacyo twari tubaye, ukagira ngo bavuye yuko hari heza. Oya oya, Satani ntakagushuke ngo mu Egiputa ntacyo wari ubaye, kuko wari upfuye. Kuko none se kuki wavuyeyo? Ntugakumbure mu Egiputa ni habi. Ntukibagirwe gatoya ngo utangire kuvuga ngo mu Egiputa ntacyo wari ubaye, ngo nta nubwo njye ntarakizwa, ngo nta n'ibibazo nahuraga nabyo, ngo njye ntarakizwa, ngo nta n'ikintu nari mbaye. Wari ukibaye kuko iyo utakiba ntabwo wari kuza. Ahubwo Satani ye kugushuka, ibyo ni ibitekerezo Satani aba yatangiye kugushyiramo. Imana igutabara, urimo uraca mu butayu, niyo mpamvu uvuga gutyo. Aho ngaho rero barataka Imana iti nimuhumure ndabaha manu, batangira kuzajya barya ibiryo bivuye mu ijuru batazi ahantu byaturutse, bakabyuka bakajya gutoragura. Imana ikomeza kubiyereka. Bageze mu butayu bwa Sinayi, aho niho Imana yabiyeretse cyane, aho yanabahereye n'amategeko. Imana irabiyereka, nyamara ntago byababujije kuyigomera, kuko hirya gato none uzasanga noneho baragiye. Ubwo Mose ari ku musozi ari kumwe n'Imana,
ahunga hono nho baje kugomera imana barangiza bakabwira Aaron bati rero ntago tuzi Mose wawundi watuvanye mu Egiputa uko byamugendekeye none turemere imana hanyuma tuvuge tuti niyo mana yatuvanye mu Egiputa ngo arangize arabwira ati ngaho nimwiyambura iby'umurimbo byose nibyo baje kuremamo ikimasa barangize barakibyina barangize baragihimbaza tekereza nawe n'ukuri mana yabavanye mu Egiputa none barangije bakoresha ikimasa bakirara barakibyina bagikoresha intoki zabo bagikora ariko mana abantu bagisenga ibigirwamana abantu bakibyinira ibigirwamana abantu bakitareje ibigirwamana abantu bagitambagize ibigirwamana bati ngiyi imana yatuvanye mu Egiputa nuko nabo ubwo bari babizi neza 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 kuwiteka imana imana batabashaga kubonesha amaso yabo ariyo yabavanye mu Egiputa ariko dore bafashe ikintu kibaje bashyizaho ngaho bakoze mu mazaho bakoze mu muki barangije bagishyiraho ngo barakibyinira mu butayu itorero rigenda rigoma itorero rigenda ryitotomba itorero rigenda rikora ibintu bibi bibabaza imana cyane kuki wabaza imana kuki ukora ibintu bibi kuki ufite izindi mana usenga kuki udasenga uwiteka imana yonyine mu butayu niko byagiye bibagendekera hirya gato uzasanga Mose yaraje kumanuka ngo akabahana ibihano ngo kugeza ubwo ngo yagize agahinda cyane ngo na ngo azanye n'ibisate bibiri by'amategeko uwiteka imana akabikubita hasi yabafite agahinda kenshi n'umujinya ngo ategeka abarebe ngo kugenda ngo bagende buri wese yice mugenzi we yice n'umuturanyi baragenda barabikora mana tugire neza ngo ariko Mose aza kuzamuka ajya kwinginga Uwiteka ati mana Mose uzasanga inshuro nyinshi yahuye n'akaga gakomeye kuyobora ababisiraheli byari bigoye kuyobora itorero ry'Abisirayeli byari bigoye bari abantu bagoye bari abantu baruhije bari abantu ngo bwari ubwoko butagonda ijosi niko n'Imana ubwo yavuga ngo mwebwe muri ubwoko butagonda ijosi bari abantu bagoye cyane nko kuyobora itorero ry'iminsi ya none usanga ari ibintu bigoye bamwe bazana ibyabo abandi bakazana amatiko abandi bakazana amategeko yabo abandi bakazana imyumvire yabo abandi bagakora ibyabo ugasanga ntabwo bashaka kumva abayobozi ni nko kuyobora itorero ryano nabyo ntabwo byo Mose niko byari biri yayoboye Abisirayeli mu gihe baramugoye baramuruhije we baramuruhije cyane itorero mu butayu itorero ngira ngo rishaka kuyoborwa ribona ibintu byose hari kandi nanone urabizi abantu babonye ibintu byose nabwo kandi nabwo bajya biciraho bakagenda imana itugirire neza Mose yaje kujya kwitambika imbere y'Uwiteka naho ati rwose ubwo ngubwo ati rwose abantu bakoze icyaha gikomeye cyane ariko noneho mbabarira ubababarire ngo aritabe ariko ngo imana yari yababaye cyane ngo ariko akayisanga ati nyamuneka rwose nyumvira ubwoko bwakoze icyaha gikomeye cyane rwose imana iti rwose njyewe ntabwo simbyemera ngo nuko kugeza ubwo yabuze ati noneho basi noneho managura unkure mu gitabo cyawe wanditse niba utabasha kubabarira ubwoko imana iramubwira ngo uncumuyeho wese niwe nzahanagura mukure mu gitabo cyanjye umva ijambo rikomeye muvandimwe niko imana yamubwiye ngo uncumuyeho wese niwe nzahanagura mukure mu gitabo cyanjye kuva ibice 32 ku murongo wa 33 imana irangira iramubwira ngo rero genda ujyane n'ubwoko ariko kandi noneho nzohereza marayika wanjye ntabwo nakomeza kugendana namwe kuko nagendera hagati yanyu nabarimbura mu bwoko butagondije zangane uzasanga Mose yongeye arabati oya mana niba uzi ko utajyana natwe ntudukura ino ko yaravuga ati se none se nitutajyana nawe niduhura n'inyanja se nanone nindi uzayitwambutsa niduhura n'intambara se nindi uzayiturwanira niduhura nibi se nindi uzaturwanirira Mose nibyo yatekereza arabati oya niba uzi ko utazajyana natwe ntudukura ino niho Imana yaje kumbwira ngo ngiye ubwanjye nzajyana nawe rero nkuruhure Mose Mose akumva ntashizwe aravuga ati oya ubwawe nutajyana natwe n'udukuri ino kizamenyekana yuko njye n'ubwoko bwe twakugiraho umugisha ndetse si ukujyana natwe bigatuma njye n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi ariko Uwiteka Imana yavuga ngo noneho Mose we nicyo ngicyuvuze ndagikora kuko wangireho umugisha nkakumenya izina ese ubundi wewe wagireho Uwiteka umugisha ese yakumenya izina Imana itugirire neza uyu munsi wa none nawe wibaze uraca mu butari ko urimo urabuca mute Imana itugirire neza ngo Imana imaze kubwira Mose
ngo Mose yumva aranezerewe cyane ngo none hatangira kumera nk'utetera imbere y'Imana ngo none ngarangije arayibwira ngo none ho Imana ngo nyereke ubwiza bwawe noneho burabagirana Imana yangira ngo ngo Mose ngo njye ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe ngo nzavugira mwizi n'imbere yawe uko ndi Uwiteka kandi nzagirira ubuno nzabugirira kandi nzabaronzabarira ariko kandi ntabwo we wandeba mu maso kuko umuntu atandeba mu maso ngo abeho ariko kandi hari ahantu bugufi bwanjye nawe uzagende bihagararira ahantu ku rutare kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira mu busate bw'igitare ngo utwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho umarira kunyuraho maze nindangiza ngo utwikureho ikiganza cyanjye urebe umugongo wanjye ariko mu maso wanjye ho ntabwo uzahabona Mose we ntabwo haboneka nuko noneho ngo Abisirayeli baza gukomeza urugendo Mose yari umuntu mwiza cyane kandi yabanaga n'Imana neza nuko noneho ngo bakomeza urugendo ngo nyuma y'iminsi itatu noneho ngo baza none urugendo ruza kubaremerera ngo barongera baritotomba kandi ariko Abisirayeli Imana we ngo nuko baritotomba ngo noneho ngo Imana nayirangije ngo imanura umuriro ngo utwikamo benshi barapfa ngo hari naho bageze bongeye kwigira imbere kandi ngo banga Mana ngo batangira gusaba inyama barimo bongozwa n'ikivange cy'amahanga cyari cyarivanze muri bo kivange cy'amahanga ngo cyari cyaje kivanga muri bo kikazajya kibongoza ati ngo nimuvuge ariko ko nta nyama nimuvuge ko ariko n'ibyo kurya nabyo tubirambiwe nimuvuge gutya mujye mwirinde ikivange bantu b'Imana mujye mwirinde ikivange mu butayu mucamo tujya muri Kanani yo mu ijuru mujye mwirinde ikivange kuko ikivange kizana ibibazo ikivange kizana ingorane ikivange ngo kirabongoza ngo Imana irangije ngo irababara cyane ngo irangije ngo ibaha inyama ariko ngo ibaha inyama z'agahimano ngo bamwe barazirya baranapfa bakugenda bakuramo ingorane zikomeye cyane baragenda rero noneho bigiye imbere bageze mu butayu bwa Parani Kadeshi none baravuga bati oya noneho igihugu tunajyamo twebwe nta nubwo tunakizi ngo baravuga ngo oya ngo ntabwo twebwe ngo tujye ngoze turagenda tujya ahantu koko tutazi ngo baravuga bati ngo twohereze abatasi ngo Mose abajije Imana ngo Imana iravuga ngo ngahohereze abatasi ngo bohereze abagabo 12 aribo bagiye bahagarariye imiryango 12 ya Isiraheli ngo Mose arabategeka ati rero nimugende ababwira ibintu bari bugende bakitaho bageze muri icyo gihugu kujya gutata igihugu aravuga ati ijambo rya mbere aravuga ati nimugende murebe uko icyo gihugu kimeze ijambo rya kabiri tumurebe n'abantu bagituyemo ko ari abanyamaboko cyangwa se ari abantu benshi cyangwa bakeya ijambo rya gatatu aravuga ati kandi murebe n'igihugu batuyemo murebe niba ari cyiza cyangwa se niba ari kibi ijambo rya kane aravuga ati kandi murebe n'imidugudu yabo niba igoteshejwe inkike z'amabuye cyangwa se ari nta nkike z'amabuye zihagose icya gatatu aravuga ati kandi murebe n'ubutaka bwaho murebe niba bwera cyangwa se burumba hanyuma ijambo rya gatandatu murebe niba harimo n'ibiti cyangwa se nta biti birimo ijambo rya kane aravuga ati kandi mushire ubwoba muzane no ku mbuto z'icyo gihugu ngo barangije baragenda rero Abisirayeli basigaye bafite amatsiko yo kumenya icyo gihugu kugira ngo bazumve inkuru zizava muri icyo gihugu barebe icyo gihugu ukuntu kimeze basigara bafite amatsiko nyuma y'iminsi rero 40 nibwo baje kubona aba batasi batumye bagarutse ngo maze baraza ngo 10 ba mbere bafata ijambo ngo maze ngo babare barahubwa bati igihugu twagiye mbega igihugu cyiza we ngo baragitaka barakivuga neza bati igihugu twagiyemo ni cyiza bati ni cyiza barakivuga ukuntu ari cyiza cyane barahubwa bati rwose ni cyiza cyane ntako gisa ngo ariko bigira hasi barahubwa bati ariko abantu bagituyemo rero ni abanyamaboko mbega abantu bateye ubwoba we uziko twabarebaga tukabona tumeze nk'inzige kandi nabo batureba bakabona turizo neza uzi ukuntu bateye ubwoba ntago twababasha bariya abantu bateye ubwoba hari hano ntago twahamenera ntago twahinjira ayo we ngo babarira inkuru z'incamugongo ngo Abisirayeli barataka baraboroga bati Mose bongera batuka Mose batangira kujya gutera Mose amabuye ngo hagukurikira abagabo babiri Kalebu na Yosuwa batareba bati natwe nimuduhe ijambo ngo babashe ijambo aravuga bati rero ngo bamaze gushimura imyambaro yabo bati ariko natwe igihugu bavuga natwe twakigezemo niba Uwiteka Imana twishimira kiriya gihugu azakiduha ahubwo tuzamuke none ahangaha tugende kuko bariya turabanesha turabatsinda turabarya nk'abarya imitsima kuko Uwiteka ari mu ruhande rwacu kandi nta mbaraga bafite zo kugira ngo babe babasha kutunesha bati tuzamuke tugende turahindura niba Uwiteka Imana twishimira ngo barangije ngo Abisirayeli aho kumvira abagabo babiri
ngo bumvira ba batasi 10 babi ubundi abantu bajya bazana inkuru mbi rero abantu bazana inkuru z'incya mugongo usasanga ari nabo bumvwa cyane ari nabo bakirwa cyane ariko bazana inkuru nziza z'amahoro abazana inkuru zihumure abazana inkuru abazana incya mugongo ababeshya niho kenshi bakirwa n'iki gihe cyanone niko biri ariko bazana inkuru y'imvaho y'Imana ntago abantu basha kubumva ntago bashaka kubumva Imana itugire neza ariko nebwe ntimukamere gutyo ngo noneho ngo baravuga ngo oya ngo nago nanaho tuzajya ngo batangira kubira ngo reka twishyireho undi mugabo ngo dusubire mu Egiputa kanda yewewe ngo Imana irababara cyane irarakara ngo batugiye gutera Mose amabuye na Aroni ngo noneho ngo nibwo ubwiza bw'Uwiteka bwaje kumanuka uza gutabara nyine abana b'Imana icyo gihe rero ngo nibwo Imana yarahiye ivuga kuri Yosuwa na Kalebu ngo kuko bahihesheje icyubahiro ngo izabageza muri kiriya gihugu kandi kizaba gakondo yabo n'iy'abana ngo ariko abandi bakuru bose bazagwa mu butayu nuko rero niko batangiye kuzunguruka batangira noneho bitangira kubagora batangira kuzunguruka umusozi wa Seyiri ngo bakagenda bazi ko barimo bambuka bagenda bajya mu gihugu ngo bakazajya bazanga ngo bajya kubona ngo bakabona bagarutse ahandi bari bari ngo bakazajya babona ngo bagarutse ahandi bari bari ngo birabashobera ngo niko ku manywa bapfa niko mu ijoro bapfa niko mu gitondo bapfa niko imigoroba bapfa kubera ko Imana yavuze ngo bazagwa mu butayu babandi abakuru bageze ku myaka 20 Kalebu na Yosuwa ni bo bonyine bagombaga kuzagerayo ngo abandi abana batoya bandi ngo bavuga abagongo bazaye iminyago ngo nibo bari bagombaga kuzagera muri icyo gihugu kuko niko Imana yavugiye i Kadeshi Barunea Imana itugirire neza ngo baragenda ngo barakomeza ngo urugendo rwaje kubaremerera cyane rubara barazunguruka rurabaremerera biravuga ngo baza kugera ahantu ngo urugendo rubaremereye cyane ngo barongera baritotomba twasomye ngo imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo ngo imitima y'abantu ngo iza gucogora mu rugendo baritotombye baritotomba ngo Imana irababara cyane birangije ngo ibateze inzoka z'ubusagwe izo nzoka z'ubusagwe ngo ziraza ziryamo benshi ngo umara burafata ngo benshi barapfa ngo barangije ngo babonye ko abantu benshi barimo bapfa ngo nibwo baje gutaka batakira Imana ngo batatsengwa Imana noneho ngo irabumva ngo irangije ibwira Mose ngo rero noneho ngaho cura inzoka hanyuma noneho uyimanike ku giti cy'ibendera hanyuma noneho ngo urebaho wese arakira ngo kuko byagenze ngo Mose ngo arabikora ngo amanika ngamanika iyo nzoka yari yacuze ngo ku giti cy'ibendera ngo uyirebyeho wese wari wariwe n'izo nzoka noneho ngo agakira ngo agakira ngo ariko abantu bamwe biri hano wenda ntibivuga ariko ngo abantu bamwe banze kurebaho kuko aravuga ngo byose ni ugupfa ngo ntamwe igihe ibihe byose turambiwe bavuga ngo bati turambiwe ibyo mutubwira turambiwe byose ni ugupfa kama mbaya abantu babwirwa iby'agakiza bakanga gukira bakanga kureba ku giti cy'umusaraba ngo bakire Imana yacu tugirire neza kandi biri bavuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu uko ni ku mwana w'umuntu agomba kujya ku giti kugira ngo urebye kuri icyo giti ku musaraba gusa akire abantu benshi bajya babwirwa iby'umusaraba bakanga kwizera umusaraba bakanga kureba ku musaraba ngo bakire abantu bagakomeza barimbuka kandi Imana yaradushyiriyeho uburyo bwo gukira niko abantu bamwe rero baguye mu butayu aho ngaho banze kureba ku giti cy'ibendera bakanga kukireba ngo akashanga turambi ibyo mutubwira shamwe mwabagome mwe gusa niko bajya bavuga abantu b'Imana ngo ni abagome kandi bababwira iby'agakiza Imana itugire neza ngaho ngaho haguye abantu benshi cyane umunsi nagira ngo ngusabe nawe noneho nawe ujye ubwirwa kureba ku musaraba kwizera umwami Yesu uyu munsi niwizere uyu munsi niwiringire kuko niko akiza nibwo buryo Imana yadushyiriyeho kugira ngo dukire Imana itugirire neza nawe wabaye mu butayu hari n'ubu ngubu burimo kandi burimo burakugora ariko nyine umuntu agenda abona Imana nk'uko hari abisirayeli bagiye babonye Imana ni ukuri nubwo babaye mu butayu nubwo uca mu butayu ntabwo Imana yigeze ikureka burundu oya niyo mpamvu ukiriho niyo mpamvu ugihumeka waciye mu bikomeye ariko Imana ibikuhindira bikagenda ikora akantu kamwe nk'uko hari abantu bagendaga ibaha akamana uko yagendaga ibaha amazi uko yagendaga ikora akantu uko yagendaga ibarwanirira uko yagendaga akantu kose urumva biragora bijya bigora yego ariko mu butayu ntabwo Imana igidusiga uzasanga abasore bitotomba uzasanga abakobwa bitotomba uzasanga abapapa bitotomba uzasanga abantu bitotomba bitotombera ubutayu ariko nagira nkubwire ngo nubwo waca mu butayu umeze gutyo ntabwo Imana yigeze igusiga ko hari umugambi mwiza w'Imana
ubukene bwawe bwabaye ubutayu, upfubye bwawe bwabaye ubutayu, upfakazi bwawe bwabaye ubutayu, uburwayi bwawe ni ubutayu. Ariko nyine nkubwire ngo muri ubwo butayu Imana iri kumwe nawe, kandi yiteguye kugukiza, yiteguye kugutabara, yiteguye kukugirira neza nubwo ubucamo. Ndagira nkubwire ngo ubutayu ntago ari ubwo guturamo. Ubutayu umuntu abucamo ajya mu gihugu cy'isezerano ntago buzahoraho. Ndagira ngo nguhumurize muri uyu mwanya, nkubwire ngo ubyucamo Imana irabizi. Kandi wibuke Abisiraheli tuvuga baciye mu butayu, babunyuzemo, ariko bazungurutse ku musozi wa Seyiri igihe kirekire, imyaka myinshi. Ngo ariko bageze mu gutegeka kwa kabiri, ibice biri ku murongo wa kabiri ndetse n'uwa gatatu, biravuga ngo Imana ibwira Mose ngo imaze kubitegereza, imaze kurema umubabaro wabo, iravuga ngo igihe mwazungurukiye kuri uwo musozi kandi kirahagije, ngo noneho ubwira Abisiraheli uti nimucyamike mugende. Rero nkubwire nawe muri iki gitondo ngo nawe hari ijambo ryiza ry'ubuhanuzi rikubwira ngo wazungurutse igihe kirekire, ariko kandi ni igihe cyo gucyamika. Ucyamike ugende mu izina rya Yesu. Uyu munsi ndakubwira ngo noneho cyamika, warazungurutse yego, ariko uyu munsi wa none Uwiteka Imana araza gushyiraho inzira, hanyuma noneho nawe ucyamike ugende. Imana itugirire neza kandi dufashe kugira ngo wumve amagambo, kandi numara gucyamika ukagenda niwigira imbere uramenye ntuzibagirwe. Uko Mose ajya gusezera ku Bisiraheli, agisezera ku rubyiruko rw'Abisiraheli, hari amagambo amwe yababwira, arabwira ati rero kuko nababwiye ngo ubutayu bunyurwamo ntago buturwamo, ntago ubutayu urimo ntago uzabuhoramo. Oya oya, ni ubutayu bunyurwamo ntago umuntu abuturamo. Mose arabwira ati rero kuko yari azi neza icyo Imana ikoze kandi igiye gukora. Nanone aravuga ngo kandi rero ngo ujye wibuka urugendo rwose rwo mu butayu Uwiteka Imana yawe yakuyoboyemo iyi myaka uko ari 40, kugira ngo yabikoreye, umva, ngo yabikoreye kugira ngo igucishe bugufi, ikugerageze, imenye iby'umutima wawe, yuko wakwitondera amategeko yayo cyangwa se utayitondera. Rero ngo nuko yagucishije bugufi, waciye mu butayu nyine ucishwa bugufi, ikundira ko wicwa n'inzara, ikugaburira manu wari utazi. Wari abantu baba batunzwe na manu. Yewe ngo n'abasogokuruza banyu ntabwo bigeze kuyimenya, ntabwo bari bageze kuyimenya, ngo kugira ngo ikumenyeshe yuko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, ahubwo yuko amagambo yose ava mu kanwa k'Uwiteka ari yabasha kumutunga, umuntu agatungwa n'ijambo ry'Imana. Ngo imyenda yawe ntiyagusaziragaho, nguvuga ngo ntabwo wigeze wambara ubusa, ngo kandi n'ikirenge cyawe ntabwo cyabyimbaga muri ubwo butayu iyo myaka uko ari 40. Aho wagombaga gukorwa n'isoni, Imana yagiye igukingira, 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 igenda iguhisha, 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 utambukamo, utambukamo. Ntabwo yigeze yemerera ikirenge cyawe rero ko kibyimba. Uvuga uti ibingibi bibayeho karabaye, ariko ukajya kubona ukabona riratambutse. Uragira ngo umbwire ngo Uwiteka Imana ntuzabyibagirwe numara kurenga ubutayu. Yemwe abibagirwa Uwiteka. Ndagira ngo none uyu munsi wa none namwe mubwire ngo ntimwongere kwibagirwa. Nawe rero urimo uraca mu butayu, yego, ariko humura, haracyari ibyiringiro. Ibyo ngibyo bizasigara ari ubuhamya, nk'uko Mose ibingiye yabivugaga nk'ubuhamya ati mujye mubyibuka. Ni ukuvuga ngo byasigaye mu mateka, bisigara ari ubuhamya. Nawe ubwo ni ubutayu ucamo, ariko buzasigara ari ubuhamya. Uvuga uti igihe kimwe naciye aha n'aha, naciye muri ibi. Nagira ngo dusenge Imana. Twavuze iby'itorero mu butayu. Mu butayu uhagaze ute? Mu butayu uramo urabugenda mute? Aho nawe ntabwo urimo kugoma, ntabwo urimo kwitotomba, ntabwo urimo gusakuza. Ndagira ngo nkubwire ngo gendana n'Imana, wizere Imana. Ubutayu bucibwamo, ariko ntabwo buturwamo, ntabwo uzabuhoramo. We wizere Imana, wiringira Imana, kandi ntugomere Imana ngo umere nk'abariya Abisiraheli, kuko bo mu butayu bitwaye nabi. Karebu na Yosuwa niwe baje kugira mu gihugu cy'isezerano, n'abandi bari abana batoya mu gihe bariya bitotombaga. Rero ndagira ngo nkubwire ngo ucumura ku Uwiteka, uwo ngubo ntuhanagurwa mu gitabo cy'ubugingo. Ntucumure ngo ni uko uca mu butayu, ahubwo ni wiringira Imana. Ndagira ngo dusenge Imana, ariko nubona mu butayu bitameze neza, utayitwaye neza, nawe aho uri uce bugufi, hanyuma dusengane Imana. Imana isumba byose kandi Imana ishobora byose. Mu izina ry'umwami wacu Yesu, urakoze cyane kubw'ineza n'ubuntu bwawe, kandi urakoze kubw'umwanya mwiza w'ijambo ryawe. Tuvuze iby'itorero mu butayu,
kandi ubutayu burahambye kuri benshi mwami mwiza ndetse bamwe dare batangiye kwitotomba abandi babiramye mu byo kwitotomba abandi baravuga abakozi b'Imana nabi abandi baravuga ngo Imana twasenze rihe abandi baravuga ngo Imana twiringira rihe yewe ndetse nabandi batangiye kubare bavuga bati se bari Imana basenga irihehe ariko ndasenze mwami mwiza muri uyu mwanya kugira ngo ubwoko bwawe bugirire neza ubutabazi neza yawe mana kandi kwa bwa Israheli ngo gihe mwazungurukiye kirahagije mana nziza nsengeye n'abandi bamaze igihe bazunguruka ngo uyu munsi wabwira ijambo ryiza ryururutse imitima kandi mwami mwiza ubiyereke nk'uko wiyeretse abatubanjirije ubagirire neza ubakura habi ubashyira heza kandi nabo ubabashishe kugira ngo mwami ko bagenda kose bakunezeze maze mwami bakora ibyo gukiranuka nawe uzabagirira neza mu gihe cyabo sengeye mwami abisanzeho ibyaha kugira ngo ibyaha byawe bibababarire kandi ntongere kubabaho gukiranirwa ukunda ahubwo babareho gukiranuka kubw'amaraso ya Kristo Yesu ubejesha maze mwami mwiza abeho bategereje amaza y'umukiza wacu Kristo Yesu ugazaza gutwara itorero rye maze nk'uko twavuze iby'itorero mu butayu mana bazasanga batariho ikizinga bazasanga batariho umugayo maze nabo bazamurwe bajyanwe mu bwami bwawe urakoze kuko tugirira neza urakoze Imana utube ugufi kubwibihe duhagazemo dore umwijima urabuditse ntitubasha kureba neza iyo tugana dore twahagurutse tumaranira iby'ijuru nyamara siko bikiri Yesu wamwete twagiraga hirya misi tukimena ibi biheko biwutumazemo wamwete twagiraga irya misi tukimenyana nawe Yesu ibi biheko biwutu mazemo uturengere Yesu kuko wasezeranye utwibutsa urukundo amagarwa nawe byashyaka na wamwete byaturangaga n'ukuri twaranyazwe wuzuze ibituzuye Yesu ubake ibyasenyutse muri twe imitima yacu ikanguke
nuzuje gutwara wawe Yesu uzasange twiteguye imitima yatikanguke nuzuje gutwara wawe Yesu uzasange twiteguye Zara ganwa na vera.
kanwa kanje kavuga iby'ubwenge bwawe.